Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize imyaka 4 yitwa Officer Cadet Yannick Kamanzi. Uwo ni RCM wa Karasisi Warrant Officer 1 Sabimana Jacques uje gushira akarasisi ku murongo neza nkuko yabigenje na mbere. Akarasisi gorora amasiwa y'uburyo gorora gorora komeza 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 amasiwa y'uburyo hamwe amasiwa y'ubumoso gorora gorora komeza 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 amasiwa y'ubumoso hamwe akarasisi amaso imbere. Karasisi bendera mu mwanya. Karasisi karigira imbere mbere genda. Saluti igihugu intwaro imbere. Akarasisi karavuga ibisingizo bitatu kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, abaturage b'u Rwanda n'ingabo z'u Rwanda. Harakabaho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, harakabaho abaturage b'u Rwanda, harakabaho ingabo z'u Rwanda, kwambara ingofero amara. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Turasaba kuba mwicaye. Buryo shira. Karasisi mura.
Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, munyemerere nsabe umuyobozi w'ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako kutugezaho ijambo ry'ikaze yaduteguriye. Umuyobozi w'ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mukaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, banyacyubahiro mwese bashyitsi bahire mwitabiriye umuhango. Mu izina ry'abarimu n'abanyeshuri b'ishuri rya gisirikare rikuru rya Gako, Rwanda Military Academy, turabashuje kandi tubahaye ikaze muri uyu muhango wo kurangiza amasomo abanyeshuri bamaze igihe bigira kuba abofisiye mu ngabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dutewe ishema no kuba turi kumwe namwe muri iyi gahunda. Kuba mwigomye izindi gahunda nyinshi zikomeye musanganywe, mukaza kudusoreza amasomo y'aba banyeshuri, turabibashimiye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abanyeshuri bari imbere yanyu ni 624, barimo abakobwa 51 ndetse n'abofisiye bato 33 bize mu bihugu by'inshuti. Bose hamwe bari mu byiciro bitatu bikurikira. Icyiciro cya mbere gizwe n'abanyeshuri 102 bize amasomo y'umwuga wa gisirikare, bayifatanyije n'amasomo ya kaminuza y'u Rwanda abahesha impamyabumenyi y'igiciro cya kabiri cya kaminuza. Mu bijyanye n'ubuhanga mu bya gisirikare n'ubumenyamuntu, social and military sciences, ubuvuzi, general medicine, ndetse n'ubuhanga mu by'ubukanishi n'ingufu, mechanical and energy engineering mu rurimi rw'amahanga. Icyiciro cya kabiri kigizwe n'abanyeshuri 522 bize umwaka umwe amasomo ajyanye n'inyigisho z'umwuga wa gisirikare gusa. Icyiciro kigizwe n'abari basanzwe ari abasirikare bato 355 hamwe n'abarasivili 167 bafite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mashami atandukanye. Icyiciro cya gatatu kigizwe n'abofisiye 33 barangije mu mashuri y'igisirikare mu bihugu by'inshuti z'u Rwanda. Bakaba bari buze kurahirana n'abandi imbere yanyu Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbere yo gutangira akazi nk'uko amategeko abiteganya. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bashyitsi mwese muri hano, ishuri rya gisirikare rya Gako rifite inshingano zo kwigisha abasore n'inkumi batoranijwe kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rwa ofisiye, bakongerwa ubumenyi n'indangagaciro, imikorere n'imyifatire myiza y'umwuga wa gisirikare. Ibyo byose abanyeshuri bari imbere yanyu barabitojwe kandi bagaragaje ubushake n'ubushobozi ntayegayizwa mu kurinda igihugu cyacu, amajyambere yacyo, ndetse n'ahandi hose bakenerwa kugihagararira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, banyacyubahiro mwese muri hano, urugendo abanyeshuri bagenze ntirwari rworoshye, dore ko 25 mu batangiye ntibabashije kurangiza amasomo ku mpamvu zitandukanye zirimo iz'ubuzima, gutsindwa amasomo, ndetse n'imyitwarire itajyanye n'indangagaciro ziranga ingabo z'u Rwanda, ingabo za kinyamwuga. Ubufatanye na kaminuza y'u Rwanda, guhera mu mwaka wa 2015 twatangiye kwigisha amasomo y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mashami atatu twavuze haruguru. Kuva mu mwaka wa 2020 twongeyeho ari mashami 7 ariyo imibare, ubugenge, ibinyabuzima, amategeko, ubuforomo, ubuhanga mu by'ubukanishi. Kugeza ubu tukaba dufite amashami 10, ndetse no mu gihe kizaza harateganywa gufungura andi mashami mashya azagenwa n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda. Iyi myagukire y'ishuri kandi ijyanye na gahunda irambye yo kubaka bijyanye n'icyerekezo tujyamo. Turabashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku murongo n'icyerekezo cyiza mukomeje guha iri shuri rikuru rya gisirikare rya Gako mu bijyanye n'imyagukire yaryo. Kugeza ubu icyiciro cya mbere
cy'inyubako zikomeza kudufasha mu kuzuza neza inshingano twahawe kirarangiye. Kigizwe n'inyubako z'amacumbi, amashuri agezweho, laboratwari, inzu mberabyombi, byose byubakanywe uburyo buteza imbere ikoranabuhanga mu myigire y'abanyeshuri. Dufite na gahunda izatangira mu gihe cya vuba izita by'umwihariko ku guhugura abarimu no gushaka imfashanyigisho zitandukanye cyane cyane mu by'ikoranabuhanga kugira ngo dukomeze guteza imbere ireme ry'uburezi ku banyeshuri bacu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni iby'agaciro kuri twe nk'ishuri rya gisirikare rya Gako n'igihugu muri rusange nk'uko tugeze ubu mu rwego rwiza tujyanye n'izindi nzego mpuzamahanga, kandi byose ni ibikomeza kuyishyira iterambere no gushimangira ubudasa bw'ingabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turashimira byimazeyo inama mudahwema kutugira n'inkunga zitandukanye mudutera mu kuzuza inshingano zacu. Turashimira kandi Minisiteri y'Ingabo n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda budahwema kutugira inama no kuduha ibyangombwa byose nkenerwa mu mirimo dushinzwe. Tubashimiye kandi gahunda nziza mwatangije isangiza bumenyi mu bya gisirikare hagati y'abarimu bigisha abenda kuba ofisiye b'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba, East African Community. Mu gihe cya vuba turatangira no kwakira abanyeshuri bava mu bihugu by'inshuti. Turashimira Kaminuza y'u Rwanda ku mikoranire myiza iranga ubufatanye bwayo na Minisiteri y'Ingabo ndetse n'iri shuri rya gisirikare rikuru rya Gako. Dushimiye abayobozi b'inzego zitandukanye za leta bagize uruhare mu gutanga amasomo kuri abanyeshuri mu gihe bamaze hano. Turashimira ibigo bitandukanye bya leta byafashije abanyeshuri mu gukora imenyerezamyuga, internship, ururimi rw'amahanga mu mashami abigomba. Turashimira abarimu b'ishuri rya gisirikare rya Gako ku murava n'ubwitange mu kunoza neza inshingano mu kazi kabo ka buri munsi. Tuboneyeho no gushimira ababyeyi baraha n'imiryango y'aba banyeshuri ku burere bwiza, umuco w'ubutwari no gukunda igihugu batoje uru rubyiruko. Dushimiye by'umwihariko abanyeshuri barangije amasomo ku mahitamo meza bagize, bagakomeza kurangwa n'ubwitange ndetse n'imyitwarire myiza mu gihe cyose bamaze hano. Tubifurira kuzasoreza neza inshingano bazahabwa kandi tubasaba guharanira buri gihe ndetse ariho hose kuba indashyikirwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mukaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, mu mwanya muto turi bubasabe gutanga ibihembo ku banyeshuri batatu bahize abandi no guhipeti abanyeshuri 624 barangije amasomo muri iri shuri rya gisirikare rikuru rya Gako abashyira mu rwego rw'abaofisiye mu ngabo z'igihugu. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mugiye gutanga ibihembo ku banyeshuri batatu bahize abandi. Ndibubasabe mukomeze mwicare tubanze duhamagare abo banyeshuri batatu bahize abandi. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize imyaka 4 yitwa Officer Cadet Yannick Kamanzi. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe yitwa Officer Cadet Fils Nsengiyumva. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe akaba n'umunyeshuri wahize abandi muri byose yitwa Officer Cadet Tufurahi Umuhoza. Ari buhabwe igihembo n'umudari by'uwahize abandi mu ishuri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, uyu mwanya n'uwanyu.
umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize imyaka 4 yitwa Officer Cadet Yannick Kamanzi. umunyeshuri wabaye uwa kabiri mu bize umwaka umwe yitwa Officer Cadet Fils Nsengiyumva. umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe akaba n'umunyeshuri wahize abandi muri byose yitwa Officer Cadet Tufurahi Umuhoza. ari buhabwe igihembo n'umudari by'uwahize abandi mu ishuri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, murakoze. Hagiye gukurikiraho gahunda yo gutanga impeta ku banyeshuri barangije amasomo. Njyewe Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, nkaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, inshingiye ku itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda n'andi mategeko, mbahaye ipeti rya Second Lieutenant mu ngabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, murakoze. Turabasaba ko mwasubira mu byicaro byanyu. Mwakwicara, murakoze Nyakubahwa Perezida. Abahawe ipeti rya gisirikare bagiye kuryambara, nyuma yaho akurikireho kwakira indahiro iri buyoborwe n'umushinjacyaha wa gisirikare mu ngabo z'u Rwanda. Kasis! Bafsharasha! Furabana! Urjani masha! Hinchira! Kasis! Bafsharasha! Kwambikana mapeti! Kasis! Komeza!
bafise bashya kureba imbere mugeni mashya hirikira karasisi bafise bashya indahiro njyewe ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko nzarinda igihugu ko ntazemukiye Repubulika y'u Rwanda ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzubaha amabwiriza ya gisirikare atangwa hakurikijwe uruhererekane rw'ubuyobozi ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko ntazakoresha ububambaye mu nyungu zanjye bwite nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko Karasisi fungura ora tugeze mu mwanya wo gukurikira ijambo rya nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Nyakubahwa perezida wa Repubulika. Be seated. Bayobozi b'igihugu cyacu mu nzego nkuru zacyo muri hano, abakuru b'ingabo n'izindi nzego z'umutekano, hari abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda n'inshuti z'u Rwanda, ba ofisiye murangije amahugurwa, ababyeyi banyu bari hano n'inshuti zanyu, banyacyubahiro mwese Abanyarwanda muri hano, nishimiye kuba ndi hamwe namwe muri uyu muhango wo kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda ku mugaragaro mu rwego rwa ofisiye aba barangije amahugurwa. Ndagira ngo kandi nshimire aba ofisiye bashya kuba barahisemo gukorera igihugu cyabo cy'u Rwanda mu ngabo z'igihugu no kuba barangije amasomo yabo neza. Aba ofisiye bashya ndashimira cyane n'abarimu babigishije mu bumenyi butandukanye. Ndagira ngo nanone nshimire ibihugu by'inshuti byafashije mu kwigisha abandi bafisiye nabo bamaze kurahira, barahirira kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rwa ofisiye. Ababyeyi namwe ndabashimira cyane kuba
mwarashyigikiye mukanashishikariza abana banyu guhitamo uyu mwuga. Aba ba ofisiye bamaze umwaka urenga hano mu masomo y'imyitozo n'imyitozo, banawutinyuke kurusha uko bawutinyuka. Uwo mwuga ntabwo urengera igihugu gusa, cyangwa iyo bivuze kurengera igihugu biba bivuze no kukurengera wowe ubwawe. Biguhaye uburyo wirinda ukarinda n'abandi. Naho ubundi kutawujyamo, kutawutinyuka ntibyakubuza gutakaza ubuzima. Hari uburyo bwinshi abantu batakaza ubuzima, ariko kuba watakaza ubuzima uri muri uyu mwuga ni ishema. Ni ishema rikurinda, rikarinda abawe, rikarinda Abanyarwanda bose n'abandi batuye icyo gihugu cyacu. Maze ngo ntibizabe nk'ibyo ejo bundi navugaga, ntabwo dushaka kuzongera kubibona, ntibikabeho. Mu Rwanda twubaka, aho muzi ko nababwiye hari amateka twanyuzemo, muzi kandi mwese n'abandi barayazi, aho abantu bapfuye bicwa n'abandi, bicwa na politike mbi, yaba yahemberewe hano mu gihugu cyacu cyangwa se ibyaturutse hanze. Aho umuntu yabazwaga guhitamo urupfu ari bupfe. Ahantu abantu bafite intwaro, baba Abanyarwanda baba abanyamahanga, babaza utayifite, udafite intwaro, bakabaza umwana, bakabaza umukecuru, bakabaza umusaza, ndetse n'abasore n'inkumi benshi bakababaza icyo bahitamo kugira ngo bari cyo kibica. Igihugu iyo cyagezaho, cyangwa iyo cyagezaho kugira ngo kizongere kubona ibintu nk'ibyo, byaba ari ishyano. Ntabwo izi ngabo z'igihugu z'umwuga, ibyo zigishwa, ibyo zitozwa, amateka yacu, ntabwo yatwemerera ko byazongera kuba mu gihugu cyacu. Nizo nshingano mufite nk'ingabo z'igihugu. Hari mwebwe, hari abo musanze, hari n'abandi bazaza.
ndetse mugakorana umutima. Sa na wa mukecuru natanzeho urugero ejo bundi, abari bamuhagaze hejuru bamubwira guhitamo urupfu ari bupfe. Icyo yahisemo yarabavumye, abaciriye mu maso. Umukecuru ni intwari. Nicyo gikwiriye kubaranga mwebwe n'abandi banyarwanda, kubaranga kwanga ubagaraguza agati cyangwa agatoki, ukabyanga ukabirwanya. Urupfu rero abanyarwanda bakwiye guhitamo gupfa ni ugupfa bahangana n'ubazanaho urwo rupfu. Rwose mbisubiramo kenshi, ariko ni umuco dukwiriye kugira. Iyo byageze kuri wa mwuga, mukora, ntabwo mukora ibyo mwahuguye mwigishijwe gusa, mukora n'iby'umutima n'ubwenge bwanyu bibabwira kwanga agasuzuguro, kwanga ubugwari, kwanga ububwa. Bapfira ukuri, bapfira agaciro ubuzima bwawe ukwiriye kuba ubuha. Ukuzanyeho ibyo ndetse kenshi akicuza icyatumye abikora. Nizo ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Nicyo mwebwe muri izi ngabo n'abandi mukomokamo bakwiriye kuba bafite uwo mutima. Rwose iyo navuga nkwiye gusubiramo, ubazanaho intambara akabyicuza. Nagira ngo rero mbifurize ubuzima bwiza, muzakomeze kugira discipline iranga ingabo zacu, ingabo z'igihugu, RDF, kuko iyo discipline, ubwitange n'ubushobozi ntabwo ari mwe biranga gusa nk'abantu buri umwe ku giti cye, biranga
n'igihugu. Ujye wibuka ko akazi kose uriho, haba hano mu gihugu, haba hanze, haba aho ingabo z'igihugu RDF ziri zikorera mu miryango mpuzamahanga, gutanga umutekano n'ahandi, ibi byose bijye bibagaragaraho nk'uko bisanzwe. Mbifurije rero ishya n'ihirwe, muzagira akazi keza, muzagire n'ubuzima bwiza. Murakoze cyane kunyumva. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Mwakwikira nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Tugiye kuririmba indirimbo y'igihugu cyacu. Turi wiririmbe duhagaze. Ikurikirwe no gusohora akarasisi. Umuhango wa none uri busozwe n'ifoto y'urwibutso ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda n'abofisiye bashya. Ndasaba ngo muhaguruke turirimbe indirimbo y'ibariza igihugu cyacu. Satu cukup, intwaro imbere.
bose barazamura intwaro zamura bose barahindukira iburyo hindukira karasisi karava mu kibuga mugenda yihuse itsinda rya muzika rirayobora imbere genda